Komeza urwane, urwane iyo ntambara. Nari narategereje, narabuze. Urwanisha imbaraga zose ufite, ndetse na bariya bantu bakugiriye nabi uzabirengagize, ukomeze urwane, kugira ngo ibyo bashatse kugukorera, bashaka kukwica, bishobora kuzahinduka akaba aribo bijyaho. Ntabwo ushobora kutwica ubwa kabiri, ntaho wanyura. Ntabwo umuntu yaza ngo akwice agusobeho. Ninde muntu hano wabona umubyeyi wamubyaye bamutuka akagenda akabyishimira, akavuga ngo ahubwo umututse, umututse gake? Mwiriwe neza mwese, muraho? Reka mbanze mbashimire mu byubahiro byanyu, ndetse kandi mbashimire ubwitange mwagize bwo kuza hano kugira ngo dufatanyirize hamwe kuganira ibintu tugiye kuganira hano. Ni ingenzi cyane ku bantu bari bubyumve, yaba ababyishimira, ndetse umusore tugiye kuganiraho rero muri uyu mwanya ni umusore ngira ngo mwese muramuzi hano, Kasuku. Ni Kasuku, ni Gasuku mukunze kwita Jessikizo wa mipango. Ngira ngo amazina afite yo ni menshi. Mbere y'uko rero tugira icyo tuganira kuri uyu musore, reka mbereke zimwe muri videwo akora kugira ngo tuganire tumuzi, byaba byiza kurushaho. Reke babwize ukuri rero, ngira ngo murabibona ko muri ino minsi ibigarasha n'interahamwe hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga byamaze kuba byinshi, ndetse birimo birakora recruitment nyinshi. Birasaba rero ko tuba maso, tukaba très vigilant, akazamutse kose, ariko umudomo koko nawe utunanire kuwukoresha. Birasaba ko akazamutse akubuye umutwe kariko kose duhita dusamira hejuru kubitubangura, nta n'impamvu yo kuvuga ngo ukarebe, ngo ukarebere, ngo urabona, ngo ugire gute, ngo explication nyinshi cyane kubitubangura. Dore ibyitwa bya Badrama, dore ibyitwa ngo bya Bosco bigenda bivuka, ibyitwa bya Sergeant Robert, ibyitwa ngo bwande na bwande muri za Uganda hirya iyo ngiyo. Ubwo buntu shaho bushobora kuyobya urubyiruko mu buryo bukomeye cyane. Birasaba rero ko tuba maso, ndetse tugahora turi tayari, kakivuga uhita ugahonda, dukubita, tugenda tubangura, bataza kutwangiriza urubyiruko. Murakoze, murakagira Imana. Uyu musore mubona hano, Gasuku Media, yarwanye intambara nyinshi ariko zitagaragara. Bamwe mbona mugenda muka mutuka imvugavuga Ikinyarwanda gisanzwe mwese muzi, ntabwo ari inshoberamahanga, ntabwo ari imizimizo ngo bivuze ngo ntabwo muba, ntabwo mubyumva. Ariko mbere na mbere Izi mvugo akoresha abwira abantu, sinzi niba nabita abantu, ariko akosora abantu mu Kinyarwanda, mbibabwire muri ubwo buryo, akosora abantu. Iyo umuntu akoze ikosa ntumuhane, arongera ejo akongera akarisubira. Ariko umusore yaravuze ngo jyewe ntabwo nzihanganira abantu mbona bayoba bakanyura inzira itari iya nyayo, ngo mbareke bakomeze bayobe kandi mbibona ntabwo ibyo ari byo. Ahubwo reka mbanyuzeho akanyafu bakosore kugira ngo banyure mu nzira ya nyayo. Ibi bintu mubona Gasuku akora biramuvuna cyane. Nawe wakubwira ngo umuntu yanga u Rwanda ararusebya, mushakire igihano kimukwiye. Sinzi ko wakibona rwose, ntabwo wapfa kugishaka ngo ukibone. Ni nayo mpamvu uyu musore mubona Gasuku azahana akabaturaho, mwebwe mubyita ibitutsi, akabahana muri ubwo buryo abikoramo, kubera ko abo bantu ntabwo ari ba bantu ukwiye kugenda ngo ubwire ngo Imana izaguhana, basebeje igihugu cyacu, basebeje His Excellency Paul Kagame, basebeje umuryango we. Ibyo ntabwo ari byo, ntabwo. Oya, ntimukarere abantu bajeyi ngo ugafata umuntu none tubateteshe bariya, nicyo muba mushaka, cyangwa ngira ngo waguha n'amazi ashyushye cyane wayamumenaho umufashe. Ariko nkibaza ngo muravuga ngo Gasuku aratukana, tukabariya abantu batuka u Rwanda, mukareka kwibaza ngo ufashe nka Badurama ndetse n'abariya ba Mukankiko njya mbona, ukabazana neza ukabahereza Gasuku, noneho bari kumwe, sinzi ko gutukana byakongera kuzamo. Noneho ngira ngo yabacoma nk'uko njya mbona acoma amahene inyama hariya. Icyo nacyo rero mujye mukibaza, ntabwo abantu batuka u Rwanda cyangwa se barusebya bakwiriye kureberwa n'amaso yacu ngo tubarebe, tubahe amata bashire inyota. Ntabwo ibyo ari byo, ntabwo umuntu azaza ngo agukosereze cyangwa ngo atuke mama wawe. Ibyo byose mutuka Gasuku mukabimwitura, umwana w'umuhungu agakomeza agakora. Ukunda igihugu ntabwo wagakwiye kumuvuga, ukamuvuga nabi. Kambahe Urugero ruto ntabwo rutinda. Mwese ngira ngo mukunda ababyeyi bababyaye cyane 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 ba nyoko bababyaye. Ninde muntu hano wabona umubyeyi wamubyaye bamutuka akagenda akabyishimira, akavuga ngo ahubwo umututse gake, akabyishimira? Urwo rugero rero, icyo nashakaga kuvuga, ikintu cyose ukunda, icyo ari cyo cyose, iyo hagize ukibangamira, ushaka kukibuza uburenganzira bwacyo, ntabwo wamumerera neza. Ngira ngo ni nayo mpamvu ntabwo ushobora kutwica ubwa kabiri, ntaho wanyura. Ntabwo umuntu yaza ngo akwice, agusobeho, ubibone uri umuntu nkawe. Gasuku, Gasuku, ntugacike intege, ntugacike intege ngo ugendere ku magambo y'abantu. Komeza urwanye iryo bigarasha, ubirwanye wivuye inyuma. Si uguhembwa gusa na YouTube, ngira ngo n'Imana nayo ubwayo irakwihembera. Ntuzatume na gato, ntuzasinzire na gato ngo utume ubahe n'umwanya wo gutekereza. Kasuku Media, komeza urwane, urwane iyo ntambara, urwanishe imbaraga zose ufite, ndetse n'abariya bantu bakugiriye nabi uzabirengagize, ukomeze urwane. Ngira ngo ibyo bashatse kugukorera, bashaka kukwica, bishobora kuzahinduka akaba aribo bijyaho.